Bwana asifiwe sana. Kanisa, haleluya. Ngizimisi mikeya ndi nonaraje ni wanyu. None ndi mukumva nezerewe birenze. None ga. Simenye nimba rukubera kubona abantu benshi tutaherukanaga. Nako gana ko kabakari mu mugasho. Mu buryo bw'umubiri ndi muzi kwa bukumbuzi ba. Iyo ubonye bukumbuye ukuvuga ngo habari umunezero. Uwo nawo ni umunezero. Umuntu umwe yaravuze ngo ibintu bibiri ngo bigire umuti biza bibabaza somehow ngo ariko kandi umuti wabyo uroroshye ndurura ndutinda ukayobera uko bibaye ngo ni inzara n'urukumbuzi. Uyu ufite inzara uzamubwira ngo nibashake baguha ibyuzuye ingungura urahaga se ubundi bwo baguhereza gusa isahani imwe watangira kurya ukama wumvura hasi ukama wumvura nabyanze bisigaye namwe byababayeho. Inzara igira umuti wa hafi kabisa ibiryo bipfa kuboneka apeti hari kwisha kambwa ngo nibi nari keneye ibindi rekera. Ikindi ni urukumbuzi byibuze inzara yo uba wagize ibyo kurya ukanabirya naho urukumbuzi rwo ugacwa kubona gusa umuntu mukagwana mu byano mugani wabavuga mukara mukanya mugahoberana nuko uko kera ngo sawa murakomeye ugimisi myishini kera ukaburariza iki nibyo nabyo ni byiza ariko habaho ibindi bikomeye byiza kurusha ibyo nibyo byibitugiye kujamo. Reka maze mbibwire hanyuma mbabwire ko nezerewe uyu munezero ntangiye kuvuga uyu ni uwahano nyine uyu wuhanze uyu ni uwuhanze wo kubabona bamwe duherukana muri byura mbere yo kugera ino mwaciye ahantu henshi abona abakera cyane ko tukiri abana twagaze tuvuga ushaka kuvuga akantu wabonye ngo abandi ntibakabona ngo uko ndagira ntya nkababona ngo ndagira ntya nkabibona nimba ari uko twazaga tuvuga abo bantu uko ndababona nkumva nanezerewe mbonye abantu twabanye mu Rwanda naho narahabaye n'umunezero mwinshi mbonye abantu twabanye Nairobi n'umunezero mwinshi aho hose twagiye tuba twahagize inshuti twahagize abavandimwe muri mwebwe turavukana bamwe muri ababyeyi bacu abandi muri abavandimwe bacu abandi n'abana bacu ibyo byose mu byukuri kubibona nabyo ni byiza cyane. Bwana sifiwe. Amen. Ya bivuze ndakenesha ko twabanye mu karere nyine turabayobozi mwikanisa na wari umuyobozi wacu chairman. Chairman ya yakoze ibintu ndari narabonye ico gihe cyose Nairobi. Ya sirimze rwose araza ngera ngo azarisigira niwe cyangwa se ara niyegereza mu gisirimba ndavuga ndoke ayo yaragakoza akazi keza cyane nabandi mwese nabonye abantu zerukana eh ni Burundi abapastori bajyaga abana nyakira i Burundi muri za pisma ababonye bamuzehe duherukana Nairobi n'abakristo gabaje mu ikanisa ryaje nabonye abantu basirimba mbona byishimo ndatambutse ndavuga uyu ni byishimo cyangwa siwe ngo ngira ntya mbona rage ndabazaga nanamwe ni wowe warafuye wapfuye uruki kuko utatambutse mukanya araniyereka ko ari we. So buri muntu wese agira icyo abantu bazamumenyeraho nabonye abapasiteri bagenzi banjye benshi nyine abo ba Nairobi abakera cyane muri byura ba mu Rwanda bibujumbura ibyo byose ni umunezero. Bwana sifiwe. Hano hantu hari abantu kabisa benshi beza hano hantu ntarunga umugirani yego nyine mu kampani gaburira nayo ntarunga ibiteye ariko byibuze ku cyumweru mukabonana ariko twebwe ahantu tuba natwe turi benshi ariko guswa twe turi benshi gihe hari amakwe igihe hari ibiriyo igihe hari ibiterane bitari uko turi bakeya bashoboka mfite umwana umaze kuba mukuru ariko tukigerere kibabwira ko twari ahantu hari irungwaka yabona umuntu umwirabura wenda aza atera umupira
cyangwa nyina harunduje kwishura akavuga ngo pawa bona bonye umuntu sanatwe uje ndabindi ntazi kumuvugisha ariko gusa akanezerwa ko hari umuntu sanatwe mwumve nyine ko twari duturanye nabandi badasanatwe ndeke yaho ngaho ntimwumva ko bene ibyo nabyo bibigize ndibyoroshye hanyuma rero ndi muri iki giterane mu buryo butangaje mu buryo butateganyijwe igihe kirekire abo twari ku mwejo narabivuze numvise n'umuyobozi yarabyumvise yabisubiyemo kigiterane kigize iminsi cyarateguwe kino cumweru turimo gitangira ntabwo nari mbizi ko nzaza hano kandi ubundi nkunda ngo ntegure igiterane nyine ukwezi cyangwa amezi abiri ariko barampamaga barambwira ngo twari dufite igiterane umuvugabutumwa yagize ibyago hanyuma tumenya amakuru kuri ino kubwo ubutumwa bwiza watwemerera ukabana natwe ndababwira gusa ngo nimureke ndebe gahunda ko spanse nta bindi bintu byinshi mfite zimfite akazi hano sinukonja muri kampani ariko kameme hari buryo nyine ureba ko bishoboka mukanya ndabwira ngo birashoboka hari ibyo nshoboye nakora namwe mukora ibindi numva ntashobora tubihuje birakunda none dore cya giterane cyabaye kandi ngirimo izina ry'Imana rihabwe tuganire rero tuvuye mu bo tuzi mu bo twari dukumbuye twinjire mu bintu by'ingenzi byatumye giterane gitegurwa haleluya ninjira hano igihe ninjiye nasanze ninjiye mu kanya mbona umuntu arasenze ngo asenge numva asenze mu by'ukuri muri gospel mu butumwa bwiza sinza nihangana iwe niwe wenyine wabibonye wenda abandi ntibabibonye mu kuboko nambwira ngo usenze neza usenze mu butumwa bwiza kandi ko ndagutegereza nkabona nditware ku mwejo ibyo twavuze ejo byose yabisenzemo amenya igikwiriye sinzi uwo nije uvuze gutyo hanyuma n'indirimbo zaririmbwe nyinshi ariko iyi turangirijeho iyi ngiyi irangije kuririmbwa niyo teme yo kuvuga ngo ashimwe Yesu ashimirwe iki wewe hari n'akandi karirimbo mwarimbye kare ngo ashimwe ubanzure kaka hari akandi mwavuze ngo ashimwe sindiho none ngiye kubaza ikibazo mbere yuko ntangira na revision y'ibyo twakoze ejo n'undi muririmbyi yaravuze ngo haraca ari impamvu nishi ngo zatuma dushima none rero ndi mwarimu njyewe ndashaka ngo aho bampereze impamvu imwe bumva ari nyamukuru yo gutuma dushima kuko uyu munsi nicyo turi buvugeho naha haba mu bakuru haba matoya havumwe naho wundi umwe nitumara umwanya rero ga mvuge none duhere hano barya baririmbye kare bari kubaririmba bakavuga ngo ashimwe bavuga n'impamvu ndetse bamwe bavuzeho n'impamvu zigomba gutuma ashimwa ariko duhera hereza uriya washyize ukuboko hejuru tware ku mwejo wa sawa ngaho vuga impamvu zituma ashimwa nje ndavuga impamvu imwe gusa ituma Yesu ari uwo gushimwa yego nuko yaducunguje ubuntu bwiwe haleluya wundi nawe namwe gamuravuga byanga mu feel free mu wohoke muvuge kandi nta naje ndavuga impamvu ituma dushima Yesu nuko yatubereye umuhuza wacu n'Imana aya wasoma turangirize kubigisha impamvu ni nyinshi rero yego zituma dushima Yesu reka tuvuge kubwo urukundo dukunda urwo rukundo rwamuzanye mu isi
kugira ngo aducungure asandi turonko bugingo cyangwa amen ya uyo urukundo gusa wenda rudaherekejwe ni nico rwakoze urukundo ga umuntu umwe w'umudvantiste ngo ni Catherine Kuhlman yaranditse ngo love is not what we say but is what we do niwe urukundo ndiruza rugaragarira gusa mu magambo rugaragarira mu bikorwa ico muracyemera namwe urugo mu magambo yego ariko cyane cyane mu bikorwa yaravuze ngo bigaragarira mu rukundo uruhe ariko araravuze ngo kuducungura bavandimwe nshuti z'umusaraba mutinze mu makanisa cyangwa mu matorero mufite impamvu zo kuririmba no kubyina no kwitera hejuru nibyo impamvu ziraharizo ni nyinshi ariko hariza abo mu ikanisa abanyetorero dusangiye nabo hanze nibyo twavuze ejo zimwe zo ni nyinshi uwakizindwara gukira indwara saba aba mu ikanisa gusaba z'abakira hazakira gusa abari mu ikanisa yeme ibitaro nibyo abanyamatorero gusa singira ngo nabandi bazabijaho ukubyo rero gukira indwara turabisangiye nabandi ikindi kuronga amapromosiyo mu kazi ukora turabisangiye nabandi cyangwa nibyacu gusa turabisangiye ndetse unarebye neza wasanga ari bo bagira amapromosiyo ahambaye nibindi n'amazu ejo niko twavuze n'amazu n'amamodoka ejo narwumva seza ngabwira ngo umuntu arimo kugira imodoka imwe nziza waguze ibihumbi byawe 30 cyangwa 40 ukazubwira ngo niyo nabandi bayireba we none narwumva seza imwe gusa nushaka kuba yiguze ibihumbi 100 imwe unarebye iwanyu wenda ni iyo nyine ni wewe wambere ubwizwe n'abandi bo bavuse basanga bendizo zirenga 100 wewe wabayigize ugasara uya uyibonye nakandi ko kukwihutisha korosha urugendo kanagutwarire ibyo ushaka kugira ni sawa uzushima Imana ariko ibyo si ibyo abakristo gusa n'ibindi ibyo turabisangi ariko umwihariko wacu umwihariko rero n'uyu muvuzi ashimwe Yesu ashimwe Yesu watwunze n'Imana nukuvuga ngo njyewe uyu muri ko mureba mu minsi itari myinshi cyane mu by'ukuri nahinduye inyigisho maze gusobanukirwa ikintu kimwe gusa ni ngaho bampaye urufunguzo ndakingura narindi mu ndu mu Kristo naratinze hano gusa none ngo ba sinzu wavuze ikintu ngo avuge ikintu ngo sanwinjiye mu kindi cumba yego nibi nabyo birahari yego nibi birahari ubu niko bimeze bivuze murabyumvishe kadusome ahandi badusome mbabwira ibyo twaganiriye ejo ndabivuga iminota mike ntibambwiye igihe turi bugire ariko ikiza gusa kirimo nuko bavuze ngo ni igitaramo ngo kirarambuye sindi bubarambire kamema ariko kandi naje singuma gusahagura kuko kwishyura itike y'indege ikagukura Kentucky ikabanza ikancisha Texas iriya muri Dallas aho nicaye amasaha atatu ntegereje iyindi yo gukonekta namara ngo ngume sahagure ngo niho bitagira gutese nje ko nicaye amasaha atatu uko ni ukuvuga gute oya ntatera bwoba rwose bazabashiraho nzana mvuga ndi free nuko noneho sindi butinde cyane ariko kandi simbanguka cyane ya tusezerane ibyo bintu ariko kandi ya simba tera ubwo buko nukugira ngo mutaje kuvuga ngo bigenze gute cyambere ni mu mwavuze ngo ni gitaramo ica kabiri twabyishye ngo muza muracyabye ku kiterme yabaga iwacu ngo umuntu umwe yagiye gutarama cyagihe birya byo gutarama iwacu wewe na gatoroshi kiwe ni kigagenda yambuka nyina tugezi muri izo nzira sinzi ndagira ngo nibyo bice byo kundondo bamwe basa abandi bataze cyane ngo agarega mu nzira ya mahura n'abasirikare bamwe gutungo pa yo
yakaho ayiwe yatorohije biragiye ari shira amaboko hejuru udufaranga twose yari afite twose adasigaye nakamwe baradutwara bati ala kende nayo gendaga kende yuhaje nungu agere yaravuga ati none uga impora ntarama ngabandi bose ariko igitaramo gacu uyu munsi nakirambuye kuko kanda arufaranga nibise igitaramo cyose nakiguze niware aravuye yaterme ngo nakirambuye ee kuko kwa mafaranga yose yarafite ningaho yayaguze igitaramo nawari haravuye iyo terme ngo nakiranguye none abandi bagasigara bavuga gusa ari kuwa kiranguye nuwoga kuko iwe yamyaranguza ni toroshi barayitwara ye wagenda nyina ari kwa nuko dusome teme baduhaye nari ngiye kubabwira gute mbere yo gusoma teme jewe teme yose womba ndi maso cyangwa nubwo bumbyutsa mu bitotsi bakambwira ngo twigishe kuri iki kandi iyo ntera ubwoba sinotitira kuko iyo temeza nifata nkayimultiplia na Yesu nta bundi butumwa ni mu ntumira none ubu muntu umwe ayowa mu mujyi wa Nidimo ine harya nuko zababwira amakuru ya Yesu nayo gusa dufite kuvuga nicyo twavuze ejo ningaruka undi mwaka nayo nzavuga ningaruka nyuma y'imyaka 15 ngifite imbaraga bishoboka nayo ngayo nzavuga kuko nta bundi butumwa bubaho ubutumwa ni Yesu Kristo niba unyumva avuga ngo amen habe niyo bambaye teme bakambwira bati ugiye gushyingira indowa nzavuga Yesu mu ndowa si Yesu sese umukwe gano umufano wande umukwe mukuru ari we Yesu umugeni uyu mugeni usanzwe wa mugani watupa nawe ni umufano witorero bwana sifiwe sana iyo bandumiye gushingura uwakuwe mu mubiri nanone nda ubundi butumwa buhari gusa ngo dushake nta mpamvu uriyage wabayagiye izo yateguye naho yateguye kuja abayagiyeyo gusa baraho tuba tubonye ukazi yo kubabwira amakuru yande ya Yesu ariko hambere hose kwari kwazavuye inyigisho z'ikiriyo ukazipanga izikiriyo izindowa n'ibice bisoma n'iyi bibiliya yose iyo swere mitangirira bari baharejwa n'usoma ahantu ntubonemo Yesu nuko ngo wasomye amateka wasomye ikinyamakuru Yesu Jésus Christ est le nœud de ce livre akubumvika ifaranga niwe fundo bibiliya ihagazeho sans Christ dans la Bible donc la Bible devient ibaye un journal muvuge ngo amen hatarimo Kristo amakuru nubwo wasoma ukumva amakuru ngo bagira gutya ngo bigende kubi amakuru n'imbara yande uwo buvuga wewe wese hawe nubwo uvuga Samson umunaziri nyine yabayeho kandi byabayeho ariko uko yari afite inshusho yari portrait yerekanaga Kristo mu bundi buryo yini babavuga ndi bakamva kuvuga nimba ari ndi bavuga ngo Dawidi haram Dawidi wo mu mubiri mwene Yesayi ariko hari nico yashushanyaga hari na David koko uwo yashushanyaga uvuge ngo amen uwo ni Kristo habe ni niki gitambo niki gitambo nyamatungo avuze baririmbye sinarinzi gakora aha muri hano nabonye abantu kwe wibwo cyakindi kumusozi w'Uwiteka kizabona habonetse intama iyo yari intama nyine isanzwe intama kandi uko hari aho yari ivuye abantu bazaguma kudramatize ngo ni intama ngo yami ni intama nyine ya Aburahamu we yagiye kuyibonira aho uri kuko sinzi wari waragiye yasuzuma neza noneho intama iyo yamaze gukura cyane kegera amahembe yizinze irafatwa mu mwivunzi noneho Aburahamu nawe ngo ahindukire yama yibona ati yewe we ariko yari intama kuko batazavuga ko yamyivuka kitameze nk'ubwoba
ni indrama nyine yari yazimiye ifatwa ho Aburahamu azora tuvuge ngo amen ariko iyo ndama yashushanya gande Kristo sema amen ariko azaba abantu badramatiza ngo yamiboneka yarameze yaratibutse se mwiru uyo ni indrama yari yarigise nyirayo na wareba nabe ndi yasuvuma fuba Aburahamu nawe barahaciye Sema amen. Ya ni byinshi na ndi makuru meje muzumva ya imeshi nkaba kaba Melkisedeke Melkisedeke ya Aburahamu yahuye n'umuntu witwa Melkisedeke w'umutambyi Melkisedeke Aburahamu akaba afite ibintu avuye kunyaga yari yarwanyaranisha arabizana ngo amubone umutima wamumubwira atamuzi bakavugaga ngo ndiyarafite se na nyina Aburahamu ndiyiriwe amubaza ngo iso ninde uri mwene ndi ariko Melkisedeke niba Melkisedeke yarabaye mwisi yarafite se na nyina ariko se na nyina Aburahamu ndiyamumenye kandi byo sibyo yaragendereye kuvuga ariko gusa mubonye ngo yumva mu mutima hameze ikintu arambwira ati ndaguhereza icacumi cibyo nanyaze byose umwami w'i Salemu iyo bavuze Melkisedeke umwami w'i Salemu bazaba bavuze na mahoro yari umwami wa mahoro kandi ntiyamenyekanye cyane ngo amenyekane ise na nyina kandi gitangaje ngo yari umwami w'i Salemu kandi ngo akaba umutambyi na Aburahamu aramufukamira aramutambira uko Melkisedeke kera afite icyo yaragira ate yarashushanya mwe mubona ashushanya nde Yesu Kristo ni nayo mbavu na Yesu bazavuga wa ejo narabivuze ho Nathaniel keraga na avashisha Nathaniel bamubwiye bati yewe uwo uwamategeko ya avuga ya Mose nuwo abahanuzi bavuga aya yanje musaza umwe ngo yageze Rwanda kera mbere y'intambara noneho agenda yabwiriza kandi ndamuzi n'uwo wacu hariya nyine hirya muri byo noneho ngo agaruke yamatubwira ngo naya yanje basha ngo naya yanje ngo nabonye habyari Imana wamukoramo ariko icyo kituka wabonye habyari Imana ngo naya yanje ndamuramusa ndeke yaho bamubwo bumvisha uwo ari we noneho ubona warazavuga ati naya yanje urya abahanuzi bavugaga nuwa mategeko avuga namubonye ndatusaho nuwa hehe ati uwi Nazareti ya Nazareti ibintu byose nari mbyumvisha ko kakani Nazareti ndi muri ko mwumva ni nk'umuntu utazwi kera gabaye kakuriga kwa Melkisedeke utara ntibyari ngombwa ngo bamenye se na nyina donc Abisiraheli nimba hari abantu bazi kwibwirana bagasesengura nibo ba mbere umuntu azayamba bivuga no kugeza none ngo ndi naka warunaka warunaka paka akagera kuri ba bahungu icumi na babiri ba Yakobo neza akagushiriza kuri Benyamini cyangwa kuri Yozefu cyangwa kuri Gadi cyangwa kuri Naftali cyangwa kuri barya bose Simeyoni Donga bana kwivuga ngo ndi naka wanaka ejo bundi mberutse mu minembwe vubavu vuba mu kwezi kwa karindwi none mbwira abantu bose baraho ndababwira ngo kumwese musimbaze pi mu minembwe simbaze nibwo ngezeyo kuva mvutse kabiri gusa ndagira ngo iri ryari rya kabiri none bakaye baranyobera umuntu w'imyaka irenga 50 tutasi ndagira uwo mutazi gasukubwa ngo ndahaba babona ari wabandi benshi babaho mutazi nuko babaye aho namwe mutari muri none nabwira ati si ubu mbaye unaje nabayo kera ariko aho kera hanje ndi mwari muhari nyine none kugira ngo mbemeze ko ndabibwira mbabwira uwo ndi w'umurara wanje babwira ko ndi umwishwa w'abanyenaka namwe mbibabwira mugize amatsiko sibyo by'ingenzi babwira ko ndi umwishwa w'abanyenaka ndi umukwe w'abanyenaka umugore wanje ni mwishwa w'abanyenaka kugira ngo mbereke ko ndi uwabo
data n'umwishwa wabanye naka ariko sabo banye iyo mbavuze kibazo kirihe ko mfite umwanya ra kuko kweraga mwambya mvuga ngo mwagize amasiko cyambe mbabwire mbaprove ko nagiye kurangiza ngeze kuri sogoko bose bavuze ngo kera twese waturangije urugero jewe foto ndi umudahurwa umufizi ngo kera harimo abaheto n'abadahurwa aha ndi umukwe w'abanyabyinshi dore ngabariyaka umugore waje n'umwishwa w'abagunga Baba imirari bayinga aho mama ni mwishwa nje ubwanje ndi mwishwa wabagorora mama ni mwishwa wabasita babanyabungu data ni mwishwa wabahayashunga ubwo hari hagisigaye ndukomeze sogokuru usangiza ni mwishwa wabasinga mukaka nawe akaba mwishwa wabatware nokomeza n'ahandi ndimwe mwumva ko twa kwa kera tuba tuvukanye twese okay abisiraheli nabo ni ngaruka bari basi benisho umuntu batarondoye ngo bamuvuge ko ari naka wanaka wabanaka bakuyoberwa kuri so bagahindurira kuri nyoko n'icyo gihe bazavuga ngo ubaye nka Melchizedek ntazwi neza epi nanone haturuka abantu bakomeye simi iri kanisa ko rirava mu batwa muri sakare simi mu ndumi wonono yego muri amerika inzu zazifa ariko mufite ibaze yego nda taho bitaba nuguri Bwana sifiwe sana. No tugende. Yesu nawe donko naringe kuvuga iki? Hakaba kameme uturere udushye tuzatuvamwa abantu bakoma akomeye. Natanayeri bamubwiye amakuru ya Yesu. Don't mind karakantu gatoya nuko naje dusijali kameme. Na kantu ningumuyaga warugize ukari ko hana amazu ntazafa. Abari kure bataje. Kandi nubwo Yehova ntakisinzi ni birashoboka none ugaruhagira none ko rurashonga very nice nabene uko ni defense nziza cyane bamenye Yesu yumva ko hari ariko ngo yumve origine murayumva inkomoko arayigaya kabisa guti ni cyoca yatibindi wari wavuze byari byo ariko he Nazareti habaho amamiliye amwe abari terero kile nubwo handoze abari ngo mucaro ariko hazahaba icyaro cyane kakuriya kwiwanyu nyine za mirimba na numururenge niba ari nahe ndeke ya ngaho ni nguko nukuvuga ngo bamugayaga mu nkomoko dayeri banareba nyine ni nayo mpamvu bazavuga ababizi ngo no kugira ngo Matayo ye yandike nicyo gituma ubutumwa bwa Matayo sibwo bwanditswe mbere habe nakuri igitabo cy'itangiriro cyo cyanditswe mbere mu isezerano rya kera oya ariko kugira ngo wumve ibisigaye nicyo cyatumye bagishira ahatangira kuko ga Imana yari yeretse Mose uko ibintu byaremwe uko ibintu byatangiye mu iremwa none kugira ngo uzumve n'ibindi byakurikiyeho n'amagambo yo mu kuva no kubara no gutegeka kwa kabiri n'abarewe ugomba kubanza gusoma bino uko ibintu byatangiye n'icyo cyatumye bazana itangiriro barishira hariya gutangira bibiri ariko igitabo baza bakeka cyanditswe mbere y'ibindi byose na Mose ndagira ngo atari yabaho ni igitabo cya Yobu niko bazabavuga ariko sinari impari nashye nuko ariko nyine niko nize niko bavuze akandi uwanditse igitabo cya Yobu ni Mose kuko ayo mateka yarayumvise y'umugabo wabaye muri usi hariya mu burasirazuba wubahaga Imana akitonda ariko akaza guhura n'ibintu bikomeye ngo yumva ayo makuru yu arayandika ibo banditse kera
gituma nakuvuga no gutaruka ni niyo mpamvu nyine itangiriro riri hari hatangira bibiliya iyo isezerano risa naryo igituma bazanye ubutumwa bwiza bwa Matayo abantu baje batekereza ko cyangwa bazavuga ko ubutumwa bwa Matayo sibwo bwanditswe mbere plutôt batekereza ko ari ubuhe bwanditswe mbere mu butumwa Marko kuberiki Marko nawe ntazavuga ibindi bintu byinshi aza yamavuga ngo ngo osito niryo jambo rikuru ngo muri ako kanya mare ko ndazagenda mu mateka ngo Yesu aza yamavuga gusa ibitangaza nuko Yesu agabura abantu ibihumbi bine cyangwa bitanu Yesu azura umwana w'umufakazi w'inayini azagenda yivugira ibintu ku bugufi atiriwe aja mu mateka biri kwenda biri rudi tik tak ibyo abonye akandi wumva akumva ariko Matayo iwe yari umwigisha wabene wabo yashatse kwigisha abayuda wenda aho simbatinda cyane ashaka kwerekana ko Yesu uyu nguyu bareba avugaga amasekuruza ye kugira ngo bamwiyumvemo aravuga ngo uyu azaya amatangira ngo Yesu harya kwitetera ngo Yesu mwene Yosef mwene Yuda mwene Burahamu mwene Yosef donc akavuga Yuda undi na uzwi cyane akavuga na Abraham umwisiraheli deja uko bayamaze kumva ibyo ari byo agatangira rero genealogie amavuna amavuko uko yavutse nakabyara naka Yosef gakabarimo bakagenda Yuda kazamo bakagenda bikagera kuri Abraham ariko se byatumye bamwemera ubira ngo bamwe muri bo baramwemeye ariko abandi ariko nicyo gituma icyo gitabo caje aho ngaho sinzi impamvu mvuze ibyo byose nari mvuze gusa ukuntu abantu baza bagira uburyo bwabo bwo kumva ibintu akabyumva donc gusa umuntu akiri mu nimukubibona akiri no mukajimbaka kurubuga abantu bakavuga uyu ninde hakabundi yavuga akajambo kamwe kangana utyo abandi bakama baceceka bakumva ngaho ari yo wanasesengura n'icyo kintu avuze ugatwawe ugasanga ni nk'abandi bose ukurya baba batinye iki baba batinye swat amateka yiwe kirikirum iremereye wiza hanaha akavuga ati icya kabiri bagatinya samuhaho inkomoko ye aho ari none niba duhadu disikita hamwe bari mu minembwe hano mu rurambo rw'uko hakagira undi disikita iwe ari muri Stockholm muri Suwede cyangwa nyine ari muri Iowa muri Des Moines donc afite azibyo mwebwe muzi akamenya n'ibindi mwe mutazi bakama baguhereza inzira batukwaga vuze kokiwe niko biba bimeze ariko niko na bibiliya nayo niko yagiye yandikwa ariko intego ya bibiliya yose igihishije muri biriya bitabo by'isezerano rya kera biriya 39 ni Kristo wari umuvugwa ko azaza kandi kazaza kuducungura niba unyumva avuga ngo yaragira yavugwa muzagihe dans le futur kubumva igifaransa muzage wakati utakawo kuja ibyo bavugaga byose n'andi mateka ariko nanone bakamutunga urutoki kwa zaza ndamureba ariko ndandi bugufi ariko nanone inyenyeri zakomoka mu muryango wa Yuda ubu ni baba abandi bakavuga ngo ingoni y'ubwami tizava ku bitugu bye azitwa Emmanuel Imana iri kumera kandi ngo nabari mu mwijima bazabona nimuvuge mu amena ubu ni we bari ko bavuga uwo ni Yesu ahavuga hose ibyo bamuvuga muri biriya bitabo byose ni Kristo uvugwa icyo gihe yarataraza muri ibi bitabo by'isezerano rishya nanone ni Kristo uvugwa aravugwa damo nko muri Matayo Marko Luka na Yohana baza bavuga ubuzima bwe sa vie physique ageze ku isi n'andi mburu yaha n'amakuru bavuga wa wundi abahanuzi bavugaga wa wundi twari dutegereje noneho yahageze nimuvuge ngo amen haleluya ariko bakamuvuga nyina amakuru yiwe bayahereye muri aya y'ubuhanuzi na za zaburi nibyo twatinze mu ejo bakamuvuga uwo nguwo ariko reka mbabwire
nanone niwe bavugaga ariko abamuvuga neza ni mushaka kumva Yesu neza cyane cyane mwebwe abanyamahanga mwebwe abantu batarabisiraheli mwebwe abantu mutari bene Aburahamu kumubiri mushaka kumva Kristo warambwe aho muhuriye na Kristo nicyo twavuze ejo nubwo nagiye mbivuga ukuntu mushaka kumva umurimo we nicyo yakose muze muhera mubiri ibi bitabo byitwa inzandiko itorero rimaze kuvuka kuko ibi bitabo bine bivuga ubuzima bwe naho iki gitabo kimwe cy'amateka kizitwa ibyakozwe n'intumwa icyo kiza kivuga ku itorero ryagize gute ryatangiye donc il kavuga l'histoire de l'église amateka y'itorero nyine rivuka abantu batanga umunsi wa Pentecost ukaba ba Petero bari abanyabwoba bakabwiriza abantu 3000 bagafukama kera ku itorero ratangi abantu ngo bavaho bamwe baje Roma abandi baje hehe bajana ubutumwa ngo kuko mwabyumvise birya bavuze byari byo kumbera urya nyine rwa rubura niba rubura imbere neshi uko muzita bene data bavandimwe Nono mushaka kumva ubuzima apana no cette fois là amateka ibi bindi biravuga amateka nyine cyangwa amakuru y'utaraza ibindi bikavuga amakuru nkuru yahaye umuntu waje ariko niba mushaka kumva ubuzima aho namwe mwinjiriye aho namwe muhuriye aho namwe mwemerewe muzosome izi nzandiko ko ari 21 guhera mu Baroma kugeza muri Yuda Aiyi ni mufuge mwame nawe. Harimo inzandiko 13. Uriya mugabo yanditse witwa nde? Paul. Guhera mu Baroma ukagenda ti ukageza kuri Filimon. Uyu mugabo iwe raza azaba ngo nushaho gakeya kubyisezerano gakera akavuga ariko akamavuga cyo bwashushanyaga akabisobanura ni uriya niwe muvuga butumwa wacu twebwe abai kwagabanya mahanga iso zandiko ziwe nazo ni nziza ziri mu buryo butatu hari winzanduka 9 yandikiye amatorero kuva mu Baroma kugeza mu bako mu Batesalonike bakabiri izo ni abatesalonike ni nzandiko 9 les lettres changa les épîtres à des églises ni nzandiko zandikiwe amatorero hakabamwe izindi zandiko izi zitatu zandikiwe abagabo babiri urwa Timoteo iwe Timoteo wenyine yamwandikiye zibiri urwa mbere n'uwa kabiri na Tito bariya na n'inzandiko za bita les épîtres pastorales izandiko za gishumba za bungeri hanyuma hakabamwe n'urundi rwandiko rumwe ruri yayandikiye Filimoni bazagwita ko ari urwandiko une lettre individuelle amicale urwandiko rwa gishuti noneho uyu akabisobanura akara muri izo zandiko zose kare 13 nta kindi azavuga aza asobanurira abantu Kristo Kristo wabambwe ibyiringiro by'ubwiza akababwira ngo niwe twamamaza kuko uwo niwe waducunguye uwo niwe watugize abo turi uwo niwe waduhuje n'Imana kanisa sama hey nunuga akagenda asobanura akazagera hamwe akambavuga ngo ntabye abayuda nta muyuda nta mugiriki nta mugabo nta mugore nta mukire nta mukene Kristo nuwa bose abanyumva nibavuge mu amina cyane yes bijanye na gakisa no slave no master nta mugore nta mugabo twese ubuntu bwiwe bwatugezeho aye twese umuntu akurikije uko yamwiseye muvuge mu amina abandi bagabo bakurikiyeho n'abandi bagabo batanu izi nzandiko zose ko ari 21 zanditswe n'abagabo batanu uwa mbere wandikiye abaheburayo yavuze abo yandikiye ariko iwe ntiyivuga uwo nyine ntazwi hagakurikiraho Petero nako Yakobo Petero Yohana na Yuda setu murashaka kumva ubutumwa bwizi cyaricyo icyo wabaye bigabo wavuye yavuze mu byinshi yavuze ndafashe kamwe gusa akavuga ngo kuvuga uwo ndiwe uyu munsi tugiye kuganira nigiye muzambwimbo nzumira ti tuzavuga igihe cyarareze sinasubira kuma kuvuga amateka ya Yesu oya ngo yaciye araraha ngo bucabyuka agenda oya
ababivuze barabivuze igihe cyacu ubu ikintu kizima cyo gira cyo kikumarira nuko kubwira ubuzima uvuga ngo amena ubuzima bwa Kristo aho uhuriye na Kristo aho uhuriye nawe icyo yakugize cyo niba unyumva avuga ngo ya ya nibyo ubuzima naba bose nicyo bavuga bahubwo kandi cyo bavuga ni baratsindagira umurimo wa Kristo yakoze hanyuma bagahugura itorero itorero nk'abana b'Imana uko bagomba kubaho uko bagomba kugira gute niba unyumva avuga ngo that's it ayo niyo makuru meza sitegereje nicyo gituma nababwiye ngo niba gutumira none uzovuge Yesu niba gutumira ejo uzovuge Yesu kandi Yesu akwiye kuvugwa mu bukwe akavugwa mu kiriyo akavugwa mu gitaramo gisanzwe akavuga mu giterane cy'urubyiruko akavugwa mu giterane cy'abamama akavugwa mu giterane cy'abapapa akavugwa igihe cyose niwe niwe twamamaza niko Pawulo yavuze tuburira umuntu wese dushaka kugira ngo tumurikire Imana umuntu ushitse niba unyumva uvuga ngo hey time twagendeyeho rero iyo bampaye njewe ndabwo bibindeye kuko mbagiye kuyimultiplier nande na Yesu iyo teme yose mwomberese nokuyisomoka ngara kandi nk'amasanga Yesu ni mwaryamye neza nimuyihishe wese wese c'est tout tamam uyo kuvuga ngo paka ngo navuga ibimeze utya ni Yesu twamamaza ni we wenyine tuvuga ni we wahinduye ubuzima bwa ni we watugize ubwoko batari ubwoko ndaje ari byo mvuga rero teme mvuko yavugaga ejo twasomye gusa ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu ngo wambashishije yuko yatekereje ko nduwo kwizerwa akangabira umurimo we umurimo we naha twahagarariye cyane yatekereje ko nduwo kwizerwa wagani Pawulo avugaga angabira umurimo we icyo twatinze hejo twaciye hakarongo umurimo umurimo twagabiwe nuwuhe umurimo wa Yesu nuwuhe nari nanditse ibice byinshi n'ibindi byinshi ariko ngiye kubabwira akantu kamwe umurimo wa Yesu muzowusanga muri Yohana ibice bitandatu umurongo wa 28 na 20 kuri 28 hari ikibazo kuri 29 hari iki igisubizo reka mbasome naho nihuse nibyo umurimo donc umurimo tugomba gukora umurimo ushingiye ibindi byose n'uyu nguyu ngiye kubabwira Pawulo garavuga ngo ndamushimira kuko yatekereje ko nduwo kwizerwa akangabira umurimo we icyo muracyumvise alors none twese uwo murimo n'uwuhe nuko ejo twatinze cyane kubyo yakoze ariko reka uko ntari bubisubiremo mbabwire gusa uwo murimo wari wo nuko gatandatu 28 ni ikibazo bari bamubajije none nawe haragisubiza nibyo harya none 28 ko nimba yimutseje ko nayibuze ndayitoye ntarinze ngo sinza aho yagiye baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana abantu mureka kundi yakira baguma kugenda sinavuga ko mbakumbuye maze mwumva ijambo nitumara turamukanye mutahe muzosura kumbona rigare none namwe ko murama mugenda kerese mugiye muri kampani kandi nabwo mwoyisiba umusumise ba nuko baramubaza bati tugire dute ngo dukore imirimo y'Imana ibo bavuze iki imirimo kubuke yatanga kubwinshi umva igisubizo arabasubiza ati umurimo w'Imana nguye nta mirimo iba mu Mana muri Kristo haba umurimo gusa umve arabasubiza ati umurimo w'Imana nguyu nuko mwizera uwo yatumye kanisa sema umurimo w'Imana umurimo w'Imana nuko mwizera Yesu uwo yatumye uwo niwo murimo w'Imana ibindi tuza nibyo bwa mwumvise bigabo yabaye nk'ubikora avuga ati narabirabaye n'ukuja muri system kwiyareje kwiregistaringa n'ukwizera mukinjira muri Yesu
mwagera muri we mugasanga kumbe niwe nimo hari inzira igera ku mana mwagera muri we mugasanga nimo hari ubugingo buhora mwagera muri we mugasanga nimo nimo hari ukuri niwe kuri sema amen mwinjira muri we mugasanga niwe mutsima wamanutse uva mu ijuru mukarya mugahaka mwagera muri we mugasanga niwe mazi y'ubugingo kanisa sema mwagera muri we mugasanga niwe mahoro yacu no gasigaye kewe muvuge mu amen abaye umwami wa mahoro the prince of peace umwami wa mahoro donc wewe cyawe umurimo nuko injira muri ibindi bikagenda byikora twarimo tuganira na pastori pastori unshumbiki mwene data gakunze ndamubwira ngo igituma mwebwe abantu bazatanga icyacu misawa sawa ayi atkiza kigora abantu turese nabandi bantu natwebwe abapasteri natwe kiza kitugora no ndamubwira ngo wewe uzusanga ari kubereka icyatugoye ndavuga ngo nuko abantu bakigize itegeko kikama gifatira mu muhogo nudatanga icyacumi uri umwibyi ngo kudatanga icyacumi ni ngo kwiba muri Kenya umunyaka nyuma yaravuze ngo watu wengi ni wezi ngo hata wamenyosha mkono ngo wanamwibia Mungu bwana wananyosha mkono wanaiba Mungu aiwe uko kuboko kubakoresha gute kuva muri Kenya kuhaja kwiba mu ijuru yewe no mukuri icyacumi kugitanga kiragoye pe kigoye kubereke kuko ari itegeko ariko gukorera Kristo gutangira Imana biroroshe pe je narabigerageje munyumve gatoya sinza ndwanya icyacumi rumpastera ko nishake nakirwanya iryo sinandire tureba iryo zinarirareba Abisiraheli ukuko ngo mu mazu cumi n'abiri hari inzu itarahawaho kuragira ntiyahawe urwuri ntiyahabwa naho guhinga ngo bahabwa gusa ngo bicare hagati y'ababo bagume ku rusengero hanyuma batituzobaho gute kandi mushaka namwe muzare abana na abakobwa n'abahungu none tuzobaho gute Imana irababwira ngo bene wanyu uzosugira ibintu icumi azosazana kimwe mu rusengero rw'Imana kugira ngo namwe mubashe kubaho haranditse neza mu barebe nk'irimo ari 26 kanga 18 somehow ngo ngushya 10 ngihere yabarewe kubigihembo cyabo donc kuko nyine bari full time ta part time bari full time mu murimo w'Imana byari itegeko kuko ubusa magicumi mugapake kamagicumi ndusha tuje tutanga igirimo abana gaba barewe bubabwishe batari yigiyewe uguze inyama ibiro 200 cyangwa 2 ndutangemo amarobo abiri abana gaba barewe ndi bakise ariko Pawuli we yarasobanuye uko twe tugomba gutangira Imana byatangiye mu isezerano rishya hariya mu itorero rya mbere muzobisome mu Bakorinto ba kabiri bicuce n'umurongo wa gatandatu nuko ndavugira ngo ubiba nkeya iteka habaho principe de moi de semer et de moissonner habaho amahame yo kubiba no gusarura ubiba bikeya azasarura bike ariko ubiba byinshi asarura byinshi aravuga ngo noneho nawe nimuze gutanga umuntu wese atange nk'uko yagambiriye mu mutima we vuga ngo amina nugambirira umuntu wese atange nk'uko yagambiriye mu mutima we adahatwa kandi atinuba kuko Imana ikunda utangaga izate sema amen nawe cyacu cyo gufatira mu ijosi uzi uko itakunezerewe jewe igicyatumye nshanga cyane tugituye aho twari dutuye twari dufite muramu wacu niwe wari mwarimu akamenya ko twazaga tuja gushaka ifaranga nyinshi ndi umunyabyura tukaje bujimayi cyangwa irumbashi sinari umucuruzi ariko kubera ko nagaze nanga kuragira muci kabwira abasaza bose bagatinya ikizungu harakonje wakabari cyo nkunda amezi abiri yose nkayashaka kuyamara bujimayi cyangwa irumbashi kuko nawo kuyamara inyuma y'inga mu nkango ayiwewe bikangora cyane kambabwira ngo okay kamambika ngo tumasa tubiri gusa twakugiraga ngo nzobone uko nkusanya isindi nkwepe kuja mu kiraro amateka yose nenya bamariho nuko
no maraga wiki masaki mwe wa bibiri no baba bakosheje abakobwa kazaguri bikapo ngazaramwe anzi gutora imyenda y'abagore ya sasa cyane cyane bagazaga mayasombe ni so nakese nguri bushimari ale nagere kareme nkama nguru turato twumuhondo twitwa ngo ni mwamini boss kabashane nutundi nutundi twama tumeze nka mapapa two kwinjirana dutukura nyine tutaza duceka vo nano izo narimbugiye aho ngagenda nabanatashi muhirewe iwacu muhango kwa rukubaza ukoga uwaza kogaga ugasanga umugore amaze gucumba maze kurya ndawundi uraza kubaza makuru mwarimo akamaza ni gitara urugendo rwagenze neza foto kirwagenze neza yewe sinavuga amakuru bavanye gitabo cikanisa ariko cyo gitabo n'uriya musaza narabyangaga umuntu ntararo haruhuka nibihimbo ndibirashira ngo iki ni gitabo cikanisa ngubwo ngo ariko arandamira ngo ntaja gucumura ndazoyama muja nenda gukarikire ayanjega ayabandi nka muze ba mudogo naya urya mushenge bantumye kimasa cene urya muyombo bantumye kinizi gasigara kuzanje ayiwe nakarikire naje byanje yakayindi imbere nkamubona navyo birashize nabana gabanga cyane kumva nubwo natanze natangiye ku ngufu kabisa afashe ku ngufu birenze noneho bituma tudakundana nacyo ndekeho noneho igituma namuca abagoye n'abantu bataza bagitanga mwakigize itegeko muri abagora biba kubafata umuhamu miroho mwijosi ariko ni mwigisha abantu ko gukorera imana ari byiza kuko ibyo bakora ari sawa hanyuma ntibakaze batanga kamwe kamwe gusa yeme akurumva kumagicumi gutanga kamwe nko muvuga undi ari gakeya ariko kuko kabaye itegeko kazakananirana ariko rero twebwe bo mu isezerano rishya bibiliya iravuze ngo umuntu azatanga nk'uko yagambiriye noneho mbajije aba basaza baba pastor basehe wenda mbere kuri abatatu muri mbere mpembwa ibihumbi bibiri ku cumweru hano muza muhemba ku cumweru cyangwa okay tuvuge igihumbi noneho ku kwezi ngejeje bine ngomba gutanga zingahe ku icyo nicyo kintu cyacumi noneho nje mvuze ngo bitatu birambagije kuzobona essence fuel nk'uko mubyita nkishyura inzu n'ibindi njewe ndumva nubahereza igihumbi ndumva ibindi ndikwije n'abana barakoze twebwe ku bw'umurimo w'imana turatanga igihumbi mwocanga abapasiteri imbahaye igihumbi kandi nafashe bine igihumbi nkavuga ngo ndagitanga muza mucyanga ahubwo muzavuga imana ishimwe fukama tugusabira umugisha icyo gihega manarengesheje nimba saa cumi ariyo ngombwa ntugomba gufata igihumbi canje kuri bine ufata magana n'umbwira ati foto imibare yakugoye magana atandatu usubizayo ariko mwebwe niba guha igihumbi uti karibu ninguha bibiri ngo karibu ninguha magana ane ngo sawa no ibi byo ni itegeko nzakurenza nzakugabanya icyo mvuze kirumvikanye mbi ariko twuko twebwe ayi muvuge ngo amina we ari mu isezerano rishya habe n'ubwo bavuga ngo naraye nguze inzu none ko ndatekereza uburyo nayiguze nzogura n'iyindi iyi nzu ndayibahaye muzame muyifatisha amaboko yombi kuko niko yagambiriye mu mutima we ntawamuhase kandi ntakwinuba kurimo kandi kameme atazi inzi kurwa ibihumbi ijana na mirongo itanu cyangwa magana abiri mirongo itanu kuragira ngo afite salari ingana gutyo ni umutima ukunze nimuvuge ngo amen igituma abantu bari mu kugorwa no gukorera imana no gutangira imana n'ishaka ngera ni uko batazi icyo bari cyo ntibazi icyo babaye cyo yayindi bajya bareba ibyo bafite ntibarebe icyo babaye cyo nk'umwana w'imfura iwacu njyewe abandi bose bashiki banje n'abarumuna banje baza nzankorera umuryango w'iwacu n'ubu natangiye gukora afite imyaka mirongo ibiri nine nari ndangije segondere mba mwarimu n'ubu ndacyakorera uwo muryango kandi nzanumva ntarakora bikwiriye bihagije nzogeza umunsi nzapfa ndagira ngo ntarabageza aho nifuza kuko si abandi mbaye ngorera ko ndikorera nimwumva muri abana b'imana vuga ngo amina cyane mukumva neza ahari iwanyu uyu ari umurimo wanyu
uzaza utanga bikoroheye uri mubwire mwarimo ntimugorwe no kwishura biri y'inzu rente ndayishura umwe gusa ndayishura kuko nanje hano ni wacu bahatwirukanye nagira ibibazo bo ndiko numva ingoma zavuse nabi zigize n'imisi dore imwe wenda rugero yasabye ngiye kugura na makimwe hari drums ndagura drums zose tiwo kwanga kuko bimuvuye ku mutima niko yagambiriye kandi niko umutima wamuyoboye nimuvuge ngo amen ariko ibyo bikorwa kuko umuntu yamaze gusobanukirwa uwari we n'uwakorera uwari we niba munyumva muvuge ngo none ga abacu ba pasteur kenshi tukaje impaka bakavuga bose none sinzi impamvu cyokije wenda muri ayo hari icyo kibazo kandi mu byukuri sinabiganiriye cyane n'abantu ariko nyine kirati buse none musanze gutanga kwiza rukuhe nuko umutima ukunze cyangwa nuko itegeko musanze gutanga kwiza rukuhe duhere ku bamama ya mikoro wabaherezi ninde waruvuze fata mikoro sibitanga nuko umutima ukunze icyubahiro kibe mwebwe muhereza bariya nko kundiriwe yakanga ngaho cyangwa nawe vuga wowe usanze gutanga kwiza rukuhe umutima ukunze ninde ko gutanga ku mwisezerano ishya none ugatukaje impaka ariko abo ni twebwe ntimuzobwira abo bapasitori batari hano abana tukaje impaka bakavuga ngo none pasiteri foto ngo abantu nimba baranze gutanga n'akamwe mu icumi abo niba uzocokoza ngo batange kabiri ku icumi igituma batagatanga ntimwababwiye gutanga banyuzwe banezerewe mwagumye kubanigira ku ihango ukamubwira ngo se none ntibyanditse ngo none se ngwira ijambo ryo muri Maraki 3:7 turishanyure iyi karatasi gatuzoyishanyure yewe ntagushanyura ikaratasi mugume mu isomero yari yabarewe ariko none mubwira abantu ko birabarewa erega none se ndesindi tureba twese iyi kamera ntitureba twese iyi mikoro ntitureba twese ndidufitiye umumaro twese ko muragira ngo izigura mwe mugomba kuva muri responsable yare entre yinzu ya sonorisation yiyi pulpit nibindi byose mubona ari ngombwa yaya mabafle nibindi mubore ngombwa mukumva bibare bapara gusokwa mu muvuga ngo pasteur nare basuze ubone cyacu mukihese muza mutanga mwebwe ariko ni mutanga niyo mpamvu barga batangiye gutanga ibice bine byo mwiseze byo mu byakozwe n'intumwa abantu baratanga ku mutima ukunzi bari birya zo musezerano itorero garage harwo bako muzosoma ngo bije kugera kuri 4:30 Ananiya na Safira batanga badafite umutima ukunze yo barabatewe aha bandi bavugiye ho kanyagwawe aha bandi bavugiye inakama maombi yasage yagurishije isambu yiwe aratanze none na nyamatungo muri umuna none na madame ibambase na waratanze none akavuga none ga Eric akavuga ati none agahindukira n'umugore none twebwe uko ntasone bituteye natwe tugurisha baragenda baragurisha ariko bitavuye ku mutima ukunze niko bigaragara ngo bamare kuyigurisha baragwa ariko se ko ari twe tubonyine umugabo n'umugore hari banga okay tubaragabanye baba bazanye ikindi gisisteme kitari kihari bama bagabanya ngo gwi bama bacamo kabiri niba twaraya ngayo yo bari bayafite nuko gatanga ngo bagere imbere ya Petero umukara bimwishura ati yewe bamare bazukubiri yewe kugira nyine ngo umwe asango yavuze ibintu cyane cyane umugabo namara ku mugore na wasa kubicaka ngo avuge ngo uko uwo mwacu yavuze tacho neza nuko nicyo gituma ngo bagare imbere ya Petero ati si umuntu mwabesha ni umugabo w'Imana ese isambu mukiyifite ntiyari iyanyu iyo musesekera ko mudana mufite umutima wo gutanga mukabyihorera hari ikibazo ariko kuko noneho mwamenye ubwigana abandi gutanga nzambwira abantu ngo ariko yoba Petero yari akihari ni uko kuntu yagiriye Ananiya na Safira ariko abantu ariko muri kanisa ribari iri gutyo mwe mwarapfuye mwese
kuko nagaze ngoresha ama fundraising umuntu akamahaguruka adafite icyatanga ariko gutera ama emosho gusa ngo iki gitambara ngo nshambaye rimwe gusa ngo sindakimesa ngo kandi ngo ni musaza wanjye wakinguriye ngo none naje nimbuga ifite ariko imbuga yo kugizana ngo tugire gute urataha utambaye igitambara waje wambaye igitambara uri igifu ariko gakuko abandi bagumye kuvuga bita ngo none iki gitambara ngo naje ndagitanze nuko nyine akamakurura igitenge I'm sorry ikote ganje rirafashe ntirworengayo akamakurura igitenge ngo nuko agiye kwicara none abantu baraho gabaga bati ngo gatwamo hifre Kabwo ngo mugicunguru uyu munda ataha gutyo yari yazanye igitambara nabandi gani birato nibwo umwana umwe yaragitanze kampara aramubwira ngo we subira hari utanze kirato urasinyura muri aya macupa gumajugiro y'ibugande urege gushika washize genda ubanze cyambara umumaro cyozo ukigarure cyangwa ukigumane ngo kirato kimwe uko wabaye gute nokoko Selama ngiri kwa nuko ndibatanga bivuye ku mutima gusa nuko ubera amaranga mutima ngo na waratanze itonde gutanga ni imibare umuntu atanga nguko yagambiriye uvanga ugambiriye icyo utanga kandi ukitange pourquoi ugitange he apana ugitanga ariko abavuga batumwe bamwije usindiwe kamavuga ngo tanga ikintu ngo tanga ikintu kinyaganyeza umutima wawe uri umusazi ugute no ngo nyine wama emosho kugira ngo nyeganyeza ngo nyeganyeza umutima w'ima ngo nyeganyeza umutima ifaranga ngo zaza nyeganyeza umutima w'ima kivuza disa hariho ndi mwari hariho nundi wavuze ndi imana yamubwiye ngwimu muri ka guseka iko uvuga ariko ni museka menyo na yamabuye ndagote ngimana irambwiye ngo umuntu utanze aya mafaranga ngo imana ntizozimya nabuke mwaramwumvise ko aye wawa inoni zozimya wagize gute izozimya watanze angahe chers amis tuve mu bintu by'amaranga mutuma ubutumwa bwiza ubutumwa bwiza ni ukumenya icyo Kristo yakoze kanisa sema kumusaraba no hasigaye ubwo nibwo butumwa bwiza ibindi bisigaye ziba ari imbuguro zo guhugura abana b'Imana abamaze kumwizera abamaze kwinjira mu system mukamenya impamvu mukora ibintu muze mumenya impamvu mu byina on ne danse pas pour danser n'importe qui peut danser abantu bakamaza hano hari ubugana bwa ariko bishinda ntavuga ngo akakana karabizi katune muri bwa muntu kariya uwo muze ngo se kurabyina kumerika yoko amavuga ngo simbisi ubaye nk'uca ubwenge iwe yavuga ngo kuko abandi babyinnye muze muza kuvyina hano muzi icyo muhaye muzindira muhaye muvuga ngo yangiriye neza kandi kungirira neza si ukumpa ikirato kandi kungirira neza si ukumpa isaha kungirira neza nuko yampaye ubugingo kanisa sama kungirira neza nuko yancunguye unari gufa akabari ufa agafa ngo jewe mbeho utarigeze kumenya icyaha imana yamuhinduye icyaha kuganje niyo mpamvu yo kuza kwicara tukabyina nabi biro bikeya nabi biro byinshi kuko tuzi icyo dukora tukamenya naho ugomba gukora ibintu oritme aya maritme tuza tubyina hara ababyina batazi impamvu babyina baza bambabaza cyane na muzike gusa nanje ndi mwarimu twari aka definition gatoya nari nzi ka musique muracyakibuka la musique est un art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille la musique gusa na kantu keza ko kuyobora amajwi ukayahuza n'umuziki wamaze habe niyo udahaye umva hari agakobwa nakundaga ko muri Afrika deside ngo ni nani Brenda Fassie yakaza kama ndahaye ndo hano uvika izuru cyane orengera ndere ngama ndangira ko eh mutatire me furi utumvika izuru melodie
rengera neza bago ukosa niki gitumye uzunguza umutwe pi orengera nakaze ngira kwaza ngo nikibembe ngira si kibembe bablenda fasi bwo kuzanira melody mutarumva n'umusumu cyo koze ubuyararuhutse yarapfuye na ba lake dube nabandi bantu bakomeye Kuba bose bambiri ya bere bacyala mwana bame bakubita muziki bano bano bahungu bari mu bubirige biriya bisasa ngo ni ba Koffi Olomide nabandi bahungu ibintu fari pupa bana ba fari pupa yo ka muzika kongole mutangira kumva kera ibineza neza kandi udahaye wumvira ingara yewe ibi byo nibyo gutangaza kuzina se la nature y'umuntu yo yumvise muzika nuko uri kosta twabanaga n'umusaza umwe ikaremi nyine akahacururiza ariko akaza afata akantu simu nimushake mu mumenye amaze bakavuga bata kuririmba kamatangira kuzina yasomyo tukamureza kurumva ibyo havuga ngo yahe hari indirimbo yari ivumye ico gihe n'imbari yabandi bakazavuga ndagira ngo byari ibintu bya Rwambo Macyati amaze akagera hamwe akavuga ibindi amaze akavuga ngo bana umbwa bu amaze akavuga ngo haza hamuneza za cyane ngo ni hari gazavuga ngo bana umbwa none se tukamaza bana umbwa bifuza yamavuga ngo pe ngo ntabiza ngo ni kandi mwo kumva ico bisobanuye ni bifu ni ubufu bwo nyine Bavandi mushuti zima muvuge ngo amen haleluya amen arugutanga haleluya arukuzina haleluya ari no gukora ikindi cyose bigiraho bishingi kuri uyu murimo yuko twizeye nde hanyuma nari nababwiye ejo ngo ico turi buvuga uyu munsi turavuga impamvu zo gushima yeme turarambiwe nabantu nababwiye ngo ibyo gukira indwara tubisangiye nabo hanze ibyo kugura ibitenge byinshi tubisangiye nabo hanze ibyo kugura amamodoka tubisangiye nabo hanze ariko twe tugira impamvu muvuge ngo tugira impamvu harimo umusaza umwe yari yarise nka yiwe ngo nibigira impamvu tugira impamvu yo kuvina tugira impamvu yo gutanga tugira impamvu yo kuba udafite 500 mu mufuka ariko ufite ukayishura indege Iyi mpamvu ni iyihe reka ariyo turangirizaho mu ba Efeso kuko kera nari nabibabwiye ubundi nari ngomba kuba ndangirije aha ibyo umwuka atanze n'ibyo Aye Paul afuga impamvu yememe dusome ba Efeso igice cya mbere ariko ndabasabye ngo musome je ndasoma manuke muze kuhasoma hose umvuko yatangiye yivuga aramwe ngo Paul wagizwe intumwa ya Kristo Yesu nguko Imana yabishatse ndabandikiye mwebwe abera bari muri Efeso mwe abizera Yesu Kristo ubundu bube muri mwe n'amahoro biva ku Mana Data wa twese no ku mwami Yesu Kristo umverere impamvu zo gushima ibyo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari nayo se ishimwe kuko yaduhereye ayi mugende mumwumva ibintu yaduhaye muri Kristo imigisha yose y'umwuka yo mu ijuru ngo nguko yadutoranije icyambere mwumva nari ngiye kera kubibabwira mwe mugume mwumve ndabibabaza kuko yadutoranije muri we isi itararemwa kugira ngo tubabera tutariho umugayo imbere yayo kuko yagambiriye kera kubw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo tubiheshejwe na Yesu Kristo kubw'ineza y'ubushake bwayo kugira ngo ubundu bwayo butagira kagero bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo niwe waduhesheje gucungurwa birya mwavuze kubw'amaraso ye ariko kubabarirwa ibyaha n'ibicumuro nk'uko ubutunzi bw'ubundu bwayo buri ngo ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya itumenyesheje ubwiru bw'ibyo ishaka kubw'ineza y'ubushake bwayo ari ibyo yagambiriye
aribyo yagambiriye kera kugira ngo ibihe nibisohora ibone uko iteraniriza ibintu byose muri Kristo ari ibiri mu ijuru cyangwa ibiri mu isi kubwo natwe twarazwe umurage tubitoranirijwe kera nkuko imana ariko nitanga nkuko imana yabigambiri ikora byose nkuko ibishaka mu mutima wayo ngo tube abo guhimbaza ubwiza bwayo twebwe abiringiye Kristo hereye kera aye niwe namwe mwiringiye mumaze kumva ijambo ry'ukuri ari rwo butumwa bwiza bugakiza kanyu kandi mumaze kwizera niwe wabashizeho ikimenyetso ari cyo mwuka wera mwasezeranijwe bya bindi batubwiraga uwo twahaweho ingwate yo kuzaragwa uwa murage kugeza ubwo imana kugeza ubwo abimana yaronse izabacungura ubwiza bwayo ubushimwe icyo gituma naje maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda bera bose mbashimira imana urudaca nkabasabira uko nsenze kugira ngo imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari nayo data wa twese w'icubahiro ibahe umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahweza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi ubwiza bw'ibyo izaragabera mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo butagira kagero izo ihatwebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo ubukomeye ziri izo yakoreye muri Kristo ubwo yamuzuraga mu bafuye ikamwica ziburyo bwayo ahantu ho mu ijuru kandekeraho ngaho ariko hari hasigaye imirongo gusa itatu ngo turangize igice cyose Bwana asifiwe amen musubire ngo amina hari amagambo maze gusoma handatahuye icyambere niwe wadutoranyije ni mwebwe mwamuhisemo mutaramumenya ukutwakijijwe niwe wadutoranyije kera ngo isi itararemwa avuga ngo nzatanga ubugingo bwanje ku bantu Kristo sinanirwa akabwanka muvuge ngo amen hahora bivuga ngo si mwebwe mwankunze nijo babakunze sinamwe mwantoranyije nijo babatoranyije ariko akaduha kondishimwe gusa twebwe twizera ibyo icya kabiri aduhindura bera hari abantu bazabagenda bakazamuvuga ngo none ku muntu bavuga ngo nduwera nduwera gute sindi turabera kubera twebwe ibyacu uko tubitekereza turabera kuko twagizwe uwera abera nuwera kubwa amaraso ye amaze kuducungura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ararushwanyakura azutse aravuga ngo byose bira ndanarubanza hagati yacu twarakinjijwe n'umwami Yesu abantu bomenye iyo ndirimbo none bari hejuru ya 45 vuga ngo amen ntarubanza nimugwaza abantu bose uza warababariwe bakababarira imana narababariwe ukamubaza ngo se uza kumva warababariwe ubu ngubu utwaye gutya maze cha some trailer cha kamyonya munini utwaye ukaba nkureve gato kikaba kigukubita ntubuntu uburyo bwo kwirega ngo uhamagare ntware cyangwa kiruhura cyangwa tito cyangwa ambasi cyangwa venas ku umutwe kera kwa woja mu ijuru pastor mbizo ntawo bimenye ejo umuntu atavuze ijambo rya nyuma ejo ngo ntawo bimenye gipfuwe sindukanye na Yesu yabwiye abantu ngo n'ubufafa tituzaza mu ijuru kuko twebwe twavuze ngo ngese bwa nyuma yavuze iki ariko muzi imyaka na giza ari byo mwizere ngo yavuze ikaje kuranga twivuga twavuze rimwe umunsi twakira Yesu nk'umukiza n'umwami tukamuhereza ubugingo bwacu bwose tukitwa icyaremwe gishya niwo munsi tubabera niwo munsi tuba citizenship duronga citizens turonga ubwenegihugu bw'ijuru nimuvuge ngo amen hey a
abani uzo bikora simbanguriye gukora ibyaha buturimo kuvuga twabwira abantu ngo twarababare bakarimo narababariwe kandi twarashungu ngo none uko ngo ndacahawe ubikora je uyu wabyawe n'umugore uhume kumuka mu mazuru habe ni uvuye mu mahombi misirindwe zaje kugana sanga tukigira hari abakozi ukamusanga umukozi ibintu yabwize desorde ntarishcharayewe kandi uvuye mu mahombi kwikorotora kama mwamagana aragira umukozi waje imbaro kumuvuga ngwino hano ibindi biki iyo aho wo bitoye ngo bishiraho bigomba kuja kama uvu mushinyi kusa yunama haya bitora ikindi kama uvu mu kutugo mu gutwi kandi uvuye mu ihoduma umuntu wabyawe n'umugubu uyu n'umubiri iyi ni kamere umuntu ni kwiteye ariko haza hakizwe iki umuntu wacu w'imbere wo mu mwuka umunsi yumvishe Kristo akamwizera iwe guhaka hakizwe hakizwa rimwe kandi rikabiteka rwose uriya muntu wo mu mwuka abatarakizwe umuntu wabo mu mwuka yarafuye ariko twebwe bakizwe kuva umunsi dukizwe umuntu wacu w'imbere yarahinduwe ashushanywa n'Imana n'uyu munsi yicaranye ni na Kristo iburyo bw'Imana kuko umuntu agizwe n'umubiri n'umwuka n'ubugingo ikiza cyumva Imana ni mu mwuka noneho rero kuko twamaze gukizwa tukakira ibyo nicyo gihe rero tuzadusigara tugenda nka bya bindi Pawulo twicisha umwuka ingeso za kamere noneho tukagenda dusana abikonforma kuko kugeza igihe umwuka azategeka akazavuga ati ibindi bigukwiriye ni ngakurya umuntu akira umwana ushobora ngira umwana imvura yageze igwa kama namburi imyenda tukagenda hanze niko nasanze abandi gashabiro kamugaka gasha tugatuma utugukina nyine mu byondo kwinyagiza mwebwe ndi mwaka imye gashabiro mwebwe mari mukiri bato bamwe ariko bakuru abari imbere yanje bose barayikina wabona ibyondo kazamugira ngo ukumva mukazamwe mu bakujyo ibisiba gusa ngo wereka abandi ko wewe wakigize vuba vuba tubushahire twiwira kunini umuhinto babiziba nyine ukugenda ukura ugatangira kugira isuku ntuzi kuko ibintu by'amategeko naratangaye nari konsetsa abantu ejo bundi turi mu ishuri primaire premier deuxième troisième bakavuga ngo ejo muze mwiyuhagira buri gitondo amasiri yakundundu nakuriye kukabara niho nigi wa mbere no kabiri no gatatu amazi akakwanda twaje abuturuzi tukama tujakuruza aho kugira ngo twihagire tukama tugenda na gasabune karesha gutya kamucelema tukama tuvuga uti sabune wiwe tukama twisiga tuti yuhagishi uwo ni jewe mwebwe simbavuze tukama twisiga isabune tungu mwari mugani nka hari gifu ukamvuga ni nani amenawa kama mimi ni menawa akavuga ngo erekera yo turebe erekera nkerekera yo ayo habene hano mu akamashanga harakuru busaranga na foto wiyuhagi kavuga ngo niyuhagi Abazo kama mva bana kubaturika bagasaka. Yate undi. Ale, kwenda kwenda kuna waharaka. Aka ubana ni ukoga ukiri muruzi yewe. Wamagaza kugeza mu ishuri cyangwa ku mustari bakagusubizayo. Kuko bikiri itegeko. Kandi ntuzi impamvu yo koga, impamvu yo kwisukura ntuyumva neza cyane. Hari ni gihe jewe nageze ndaramwakaka. Noneho yamara kubona nasinziriye. Akansika amavuta y'inka aywa nabuzuka abana amwe bakamavuta uwo wisize magusa amavuta y'inka wowe ubimenyeje gusa nkabona nanoze kuna shit abacu bana kabwe yewe ngo hano hano hari umuntu witotwe itotwe yemi amaze nkamerewa ngamagenda mwifu kangira kangaza namagira kongo ari honsaga nabandi yewe kuko sinzi ibyo kaka hayakora ibyo ari byo ariko iyo umuntu amaze kuba mukuru ukugenda usobanukirwa wumva uzi ugenda umenya ku isuku ari ngombwa habe ayiwe habe n'ubusi nari nibutse ko nafunguye ikoti kandi fungi nokoka kugira nyine ngo ume niyubahe cyane torero rya Kristo kugeza igi uko abantu bagenda bakura ayi bava mu bwiza bagenda mu bundi bagenda barushaho gusa na Kristo muvuge ngo amen nicyo gihe bazokora kubera uko kwisera bazokora imirimo koko yabisera banonose baguwe neza kuko hari icyo babaye cyo muvuge ngo amen turabera bitari ibyo twakoze ahubwo kubera ibyo Kristo yagize ate yakoze timukaze muririmba ibyo mutumva
narababariwe narababariwe narababariwe. It's a confirmation. Narababariwe. Muvuge ngo amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Tituririmba ngo ngo denuko. Kunotinda. Ikindi twahindutse abana ngo tugira abana. Ubu twabaye abana bima. Kera Abisiraheli bagazaga ngo turubwoko ngo kuko tutagira amasezerano. Ariko ubu turubwoko kuko twabaye abana biki? Ikindi ngo twaracunguwe kisingitinda. Mwakivuze. Gucungurwa ntidutegereje ikindi. Zarangara n'abakristo. Ngizi misi mbivuga ku magurupe na he. Abantu bazabemera ngo muri Adamu wa mbere twagize gute? Twaracumbuye. Ariko muri Adamu wa nyuma ntibemere ko twagize gute? Ko twacumbuye. None muzemere. Umunsi Adamu yarwarya ya mbuto n'umugore we Eva wari uhari? Nyogokuru yarahari? Nyogokuruza wa nyirakuruza wa nyogokuruza yarahari? None Adamu. Ariko twese twokozwa ico cyaha. Musi Yesu aja kumusaraba agacungura inyoko muntu. Yohana aravyandika aravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi nshya bose ituma itanga umwana wayo w'ikine kugira ngo umwizera we wese. In condition imwe gusa ni ukumwizera ukabyemera ukabyakira se tu bigatuma uba umwana w'Imana kandi ukaba uracunguwe kandi gucungurwa niko kubabarirwa ibyaha. Twarababariwe twaracunguwe. Ni mwumva ejo twarakavuze nimubona nuzuye amahoro. Nibakubaza ngo kuki wuzuye amahoro uzobabwira ngo ni Yesu wagiriye ibindi. Twabaye abaragwa habaho kuba abana. Abantu bagira abana bamwe bari legitime abana bari legal. Umwana w'umugore w'indowa washatse bizwi ukamukuba bakakurongoranya imihango yose igakorwa. Abo bana barazwi. Habaho abandi bantu bagira abandi bana ipembeni. Abo n'abana n'abana nabo warababyaye. Ariko rimwe na rimwe si abaragwa. I Rwanda aho nakoreye bamwe benshi baza babihakana. Ariko none twese ntitwabaye abana gusa. Titu kateo kararirimbye ngo turi abana b'Imana ntituri ibibyarirano. Turi abana bayo ku bwa Kristo kandi kigereste turi n'abaragwa. Donc dufite droit. Vuga ngo amen. Turi abaragwa b'ubwami bitari ibyo wewe wakoze ahubwo bikurikije ibyiwe yakoze. None se twavuga iki kindi? Niki yaduhaye n'ikimenyetso ari wo mwuka wera niki yatwimye. Izo nizo mpamvu zo gushima. Biragayitse birashaje. Hari umuntu ejo wahishuriwe ikintu gikomeye aravuga ngo tuza twishimira inyongezo. Abantu benshi iyo musomye amakuru ya ngiye kurangiza ya Esawu nande harya byagenze gute harya? Bari abana bavukanaga gute? Bari impanga? Bari bene nde? Rebeka na Isaka. Hanyuma umukuru yari inde? Esawu. Yari Esawu. Kandi mu migenzo yabo wagombaga guhabwa umurage ninde? Umukuru. Ni Esawu umukuru. Ariko iyo bavuze umunsi umwe ngo ashoje ngo babwira murumuna wati wanyihereye kuri ibyo bintu watese wa byari bikise ibishyimbo ngo ibitukura. Ako kuri muza mufa ku bisuzugura ibishyimbo byakoze ishyano. Ariko biza biryoha nabi. Jubusinga ibikunda cyane kuko nariye byinshi. Nariye byinshi birenze none ga aho zoza mba ndi muze mpabikeya gusa nuko. Ako nakare gaciyemo ngo mukangwa ariko nubunda cyabiri. Ese ukubera ibishyimbo? Yamavuga ngo se ubwo bukuru bumariki. Ngo nyihera ibishyimbo. Undi ati ngaho ndahirira. Urakumvaye? Ati ndabuguhaye. Niko abakristo benshi mumeze none. Benshi aho mwebwe ntazi amazina mwese benshi niko bameze bari mu gufata utu ubusa busa imigisha ngo yageze muri Amerika ngo asigaye atwara imodoka ngo y'ibihumbi 80 akagenda yageze utu ngo none ngo kukuza gusenga kandi ngo twarasenze wa ngo ibi ni ibihe bya kampani nayo wa mupfapfawe ku ibintu nta myaka ijana mugani w'abana b'i Rwanda nta myaka ijana nubwo hawe wishima ngo imodoka ingagire iyo nizo kubirandura nyine none nta myaka
ijana urafata ibintu by'imyaka 180 kera je mfite 56 murebe ntimwa mbona nduruhinja yeme ariko kundengeje imyaka 50 kera ko ndasatira 60 muburaya heje baza banyima kazi ngo ndashaje c'est vrai ngo none ngo kwa kazi arakabasore ngo se barakampeza kubereke jewe ganyine naka kada gatoya ndeke aho bakamavuga ngo ndashaje ntibamba kazi none ibintu utazorengana imyaka 80 ngo nituramba tuzongera 80 niba myinshi tungane nka mutanga yafuye afite 198 mutanga mu bantu bafuye mu rugo kwezi bari bakuze ni mutanga na Elizabeth uriya w'umwami kasi yarakuye kwa mushiki wiwe neza yarakuye umwe 96 undi 98 ko muragira ngo twese tuzongana na mutanga ninde wababeshe ko hanyuma tugamba utundu rwo gushira tuga imana ishimwe cyane ifite imodoka ihenze mwasoko kuri bose nta wundi wayiguze wa mufafa you are expressing your foolishness uba yesawe ko muragura mu bugingo bora ko muragurana ibitoki ibirayi ibijumba urondereza ubusa bugingo cyangwa akamanyu kumutsima akabacumuze ubugingo buhoraho ko murabuvamo ngo niho mushaka gukora mwiyambika ubusa na mugene umwaga ngo giturage tugira gitinzemwe kizungu ni ukwambara ubusa iyo ndi kumwe n'urubyiruko nzamba kurugutura ndetse nkagira ngo iyo bakinga bamwe mbashira mu ngumi si tubaza bakora bimwe ibintu biteye ubwoba ndeke yaho nuko hano ndagukubita bene data abantu ubugingo buhoraho bakabigurana ubuzima n'uwo babwahaye mikoro ngo nabwirize ubutumwa ngo ndagira ngo mbabwire ngo mwambonye akazatunga ku kirata nk'Imana yangiriye neza gifu kugura neza ni kirata ejo kizoba cyahengamye ndetse ahubwo giha kikurya no mu mano se kwasa uzi byo dushimira ni ibi ngibi Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari nayo se ishimwe kuko yaduhereye muri Kristo Yesu imigisha yose y'umwuka sema nibyo bizotuma dutinda tukarondogora bizubira hari kuko twabaye abantu twabaye abarako twaracunguwe ntitwahawe ubugingo buhoraho ntituzapfa sema iyo umubiri uzosubira mu butaka ariko tuzabaho iteka hahandi mu mwuka ariko abantu bakagurana ubusabusa ubusa ibyo kurya ibyo kwambara Yesu Kristo wamuza amara kubatizwa agenda mu butayu yarangiye kugira gute mu butayu yaragiye kugira gute kugeragezwa gusenga cyangwa kugeragezwa kugeragezwa hanyuma ibyo satani yamugeragereshe ngo ni irari ry'amaso ni irari ry'umubiri ngo n'ubwibone ku by'ubu bugingo ariko bya bindi Yesu arabinesha arambwira ngo umuntu ndatungwa gusa niki n'umusima amweretse iby'amaso ati bizose ufukamye ukandama arambwira ati never uwo kuramya n'umwe n'Imana none ngo agume kuva yambwiye ngo biranditswe amujyana ngo hejuru y'inzu aramwe ngo simbuka kuberaga ubwibone ngo kuko biranditswe ngo azagutegera ba marayika aramubwira nanone nabwo ngo biranditswe nanone ngo ntukagaragaze uwiteka Imana yawe aramunesha uvuga ngo amina we none bya bindi Yesu yanesheje mu butayu nibyo biri mu gutuma abandi baja kurara mu butayu yewe ibyo kurya n'imyambaro bya bindi Yesu yanesheje ni ngaho ibo iyo bagiye mu butayu baba bavuze ati bya bindi satani yaguhaye ukabyanga bitwihere uko si Yesu umuhaye ubwira ni ngaho uwo guhabwira satani wamboneke ukabinyihera ugatwawe unyibonekere ubinyihere amaze rero yaba yatashe yagize uko yafanikiwe ngo duhere hasi ngo nimufashe duhere hasi ngo ariko mwabonye neza bahere hasi kubera imishana ibi inkizi kanje kamimira iyi karavati uyu mugozi nambaye mu ijosi uwo tumusara ngo bahere hasi ibi gusa ni ukubera isoni z'abantu ariko nshenuza nambaye n'akabutura ukabwiriza ndeke yaho ariko nyine kugira ngo mutagira ngo nasaze
arabambyaye arabumbyaye nukwigana abantu kambara kwibisizo byafurata ndavuga umuvugira imana guhayerewe ayiwe narimba ho ndazamuze ngisimba ku uyu munsi ndakivyina kubereke ngo bavuze ngo umwana wa mushenge umwana wa mushenge ngo since go yagize gute ni bayagize gute go yafashe diplome go yabonye bourse go azoja kwiga muri Canada go sinaza gasirimba ariko none ejo umunsi ndasiri gifu bourse turazisangiye nabandi bose izo sizo mpamvu zo gushinga timwagaze ufuza ntari mu nkambi nka kandi mwari muri mukuri yo kwifuza kuza muri America nanone umuntu yabuze byura mwogashwa mwe umuntu yabuze byura yofa kubona America singako kwiza ibibi birarutana nubwo gusa nyine mwavuze ubwo mwabuze aho mwavukiye mwari mukunda mwari mwimere byibuze mwofa kuba hano nyine mukaza mugafa za muba nyine izo mbata za makampani ariko mukagira icyo mutahana byibuze naho kuvuga ngo arizo izo mpamvu tunazo sababu dufite impamvu yo kunezerwa impamvu zo kuvuga ngo ubwo turi bazima ariko ejo tuzapfa none rero nimba mwebwe gushimira imana kwanyu gushingiye ku byo mubona kuvura l'environnement ibibazengurutse ibibakikije ni ukuvuga ngo uri mu bitaro none ukwiwegane nkawe imana yamuciriye witeka ariko umuririmbyi w'umukristo nyawe azavuga ngo naho ndiho naho nafa nzikogurwa n'uwiteka yesu ubwo dufite yesu habe n'ubwoba burwaye diyabete habe n'ubwoba kubwira ngo ufite kanseri habe n'uwabo muhamure ubu babyibushye bameze neza one se pa ejo n'ejo bundi ibi nyine duhaye turya ibi duhaye twinjoyingamo n'ibyo bizovamo amakanseri si natuye nabi je ne suis pas un prophète de malheur ariko nyine turwo ko turya tugenda tubyibuhasa ukunanganaga kamem nari mbyibuse kera nkomeye nateye umupira nakinye ni karate jewe ok ndeke ya ariko uko umuntu agenda asaza nyine kamugenda ujojoma inda yari ikomeye kamere kora uri kakazi ijo hejuru y'umukaba biracitse ibyo niho hazova nyine na probleme aho niho hazova n'ibizokwica muri ibi mwishimira niho hazova ngo urupfu niho ruzova hasi yo mpamvu yo gushima gushima kwacu kugomba kurenga banasifiwe ngo sigaye nja muri saro buri wa gatandatu ngo kandi mana ngo waberekaga umusatsi waje ndi nkiri mu bwagiriza cyangwa nkiri gasukwe gifu none hahindutse iki wele probleme uri mu kuja kugura w'abahinde tumuzi porozi z'abahinde zo kugurisha imisatsi badamage na kanywe bakabobo bamara bakayicisha mu kamashini ngo wi ikagororoka bakayishyira ahantu mukagenda mukagura namwe sogoze bamwe bagazabisha ngo niyo bapfuye ariko si yabapfuye niyo bazima ni porozi biharuka muzana abagore ibihumbi mukabogosha n'urwembe sinjye umwambaye ingatatu umusatsi ntubumeze namwe mukagura rero kugira ngo amafaranga yahanze mwamara mwaje kuza ngo mushimire imana ngo sigaye ngenda ngo ku kwezi sigaye ngenda kane muri saro ukoga ngo uhagaze imbere y'abantu ngo ukogwa ngo kurashima iki imisatsi y'abahindi n'abarabu ubuhaye wumbika ku mutwe itana kumezeho mure impamvu zo gushima n'icyo kristo yakoze muri twebwe habe n'ubwo umuntu ari mu bitaro habe n'uwacitse akaboko aba afite impamvu yo kuvuga ngo ntacyo bitwaye ukuboko kurahari n'ubundi ni ukuzima nako kuzobora ariko ubugingo bwanje buzabaho iteka haleluya kanisa sema ariko abakiri batoya mu mwuka ibo bazavuga ngo haleluya ngo nabyutse biremera n'impango ngo ndambure ukuboko biremera aho uwo bitemeye yavumwe uwo bitemeye wabyutse ntibyemere uwapfuye uramurusha iki n'igihe cyiwe cyageze muzohindure n'uburyo bwo gushima we uzi uvuga ngo imana ishimwe ko iciriye bene data inzira bari bangoye amafaranga ya buri munsi shewe nohereje amafaranga world limit barayifunga n'ukuri kose iyo ubonyega baraje mu nshuti yanjye wari ufite bane batanu supportinga uwo ushima kwera ukavuga ngo imana ishimwe ko iciriye inzira nabo baza birwaneho bareke kuguma kunjuka ariko si impamvu yo gusara ngo byakomeye ngo byagiye he ko n'utaraza agomba gushima imana uwariye inyama
afite uburenganzira bwo gushima Imana n'uwariye ibijumba bidahase bidaharwe nawe afite uburenganzira cyacu cyacu turushanwa twese imbere y'impamvu zituma dushima kuko atari iz'umubiri ari iz'umu twese turareje kanisa sema Nibuka nahinduye n'indirimbo twazaga ndagushima mana wangiriye neza wangi amaze gaba gatangira kwime ngo wampaye ibi nibi uzuvuga wampaye agakiza wampinduye umwana umbabaririre ibyaha kanisa sema izo nizo mpamvu izo sababu niyo mpamvu twotinda niyo mpamvu twotarama bugasya niyo mpamvu tworiha amatike tukaja kure kubera ibyo Kristo yakoze niwe nabo yaduhinduyemo izo nizo mpamvu zo gushima ari abakuru ari abatoya ari abarwayi n'abazima ari bimuga n'abazima twese izo mpamvu turazinganya niba munyumva nimuvuge ngo Uwiteka bagirire neza none niteka rwose tubonane kesho Hallelujah!